se bishimbo ko mona byaraye abakozi nohereje nago bigeze baza kubibagarara. Urabona ikigunda kirimo ahangaha? Ndababaye kabisa. Nari navuze yuko bagomba kuza uramubara abantu bambera mu nzu bakabaha amafaranga bakabagaza ibishimbo ariko nago byigeze bibagazwa. Cyangwa nago bigeze bayaba. Na make nari navuze babaha nago bayabahaye koko. Uretse ngereye turahangana. Sanga bataraye bahaye nayo bari bavuze ko bari bume bakaba batarayanzanira. Nimba sanga mu rugo turaza guserera. Reka ngereyo kabisa. Ndariko nungutse agatekerezo. Reka ngende bayame. Dore turi no mu bihe bibi by'imvura. Bashobora gutinda kuyamba ugasanga imvura iraguye ugasangira isenye batarayama. Reka ngende. Tugomba kumutera imibare. Urabona muri iyi minsi imvura imeze nabi irimo iragwa ubutitsi. Urabona tumwishyuye. Aba duhombye. Ugize ngo tumwishyuye imvura ikagwa inzu yahita itugwa ikarangira. Reka nkubwize ukuri. Tumukoze wa mwande. Reka ngo ubundi se manage. Abana nayabonye kera. Toki kanye mbona katera. Ndaba ko nagashakaga mw'amafaranga. Ngo barakanyariye neza neza. Kanze gukira wagira ngo ni rwose wagira ngo nudwembe bakandagire ku isi. Ambwako. Sha. Byanje byose nabona birimo umwako. Birimo umwako kabisa. Wahinze ni karemera ndabona abandi babesha kabisa. Ambwa. Uzinoneho ngo sikari ngo tumaze kumujyamo ngo amafaranga agera ngo 10,000. Ugize ngo hano njye kwikopesha buri munsi. Ahora ni iki kana kazi kawe? Ara ku ndege wumbona nise ubona ara kazi gahari. Ara ko ikagubwire mwana. Bura bugari twatetse ninjoro noneho. Na buriye neza neza kumira biraka. Nibwa rumira wa Nimwe bitwa ngo buryo ngo gakubitwe. Reka mwihore ahubwo nyirinzu hanga tumumaze amezi 12. Ugize ngo dusanga azatwica kabisa. Yesi nzi ukuntu biba bimeze. Buriya umugabo n'urya ibyakarya n'iby'abandi. Ibyo bintu bigenderaho mu buzima. Noneho tuba tugomba kurya na nyiri byondo. Hehe, n'ese ubundi tumwishyuye gute? Niba ukurya nayanze ubyo twagiye kwimukamo tukayigira twarayirimbaguye amadirishya tuyakuramo sima tuyikuramo turapakira turimura. Abantu uri kurambura igitabo wagira ngo uzi gusoma byaye kuri inkanda. Nagarukiye mu kiburamwaka. Ugize ngo ni iki byihore nakumwishyura. Ngiki? Reka banze nshye no ku bwiherero ndebe ko nabwo bufite isuku. Akaba ari n'umurimbo wasanga baranayujuje batanyishura. Kamagere ndere. Sanga barayujuje bataranyishura bahita bayada. Oh no! Bega bavuna muheto. Barya kurusha imvu neza neza neza. Ibiti babimazeho barabicanye. Kandi kurya noneho dore bayinya hejuru nta nubwo bagira n'isuku. Suka koko aba bavuna muheto bazabona nayo kunyishura koko. Cha. Ndabona nakundi reka ngende. Bayame mbite namba sohora vuba vuba. Bamvire mu nzu bajyane n'amabyi yabo. Kibi nabona zihangana ngiye mwene karemera. Oya. Kabisa. Umva. Araje. Komba n'urugero nyaganyaga bavuna mu etubundi bahise binjira bambonye. Mukingure we. No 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 no. Wande yera. Esa komba n'uri mwari yeye n'uri mwari. Reka ngende ariko ntabwo muri buze kunyira.
ndagiye kandi ngiye Karemera ndagiye aho muri hose niba muri no munsi y'urugo mubyumve ko ningaruka ufite amaso abiri ndakuramo rimwe ufite amaboko abiri ndatwara kamwe ufite akaguru kamwe azajya kuruza ikibuno nk'inzoka sha numunsi umwe ari kejo nzagaruka umunsi umwe wonyine no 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 Emera turamwemeje kabisa. Kino kiyicare hano dukomeze dutere umusingo. Ara tuba tumumwemeje. Umva se waretse gusakuza kare kwivuta mwana yaba ari hafi. Aya yagiye wowe ubona atari igicucu uramu. Yaradufatiye sha mu byondo bise. Yari ko tugira igize ko zari ingoma gusa twari kumuha gacururuka. Imana gira amahane. Amahane ubwo dukomeze kwisomera igitabo. Kanyatwaye tugeze he? Katugeze kuri page handitse ngo umugabo n'urya ibyakarya n'iby'abandi. Ambwako. Yo sije niyo twari tugeze. Handitse ngo n'urya iby'abandi uje wiyongeza. Uje wibuka kwiyongeza. Ese ko kiyongingo urumva ari? Ko umugabo ari urya ukakarya n'utw'abandi kweko nabyo dufite. Ambwako. Ariko yuko nakubwiye twebwe tuzakurira ku bandi, tuzarya imitsi y'abandi. Kabisa. Eh. Tugomba kuba hari uko nabandi babaye. None twe tumeze nk'iki? Bicho bwenge zimuka kabisa. Twe tumeze nka bya bintu biza kunka bita ibironde. Banga bobo. Kuba ho nk'iki? Akari je tuzasigara ku kironde nk'uru. Abantu bari mu Isirega ni benshi. Tuzagenda twimuka Dubai, China, Amerika. Ariko wasohora imbabura tugacana tugateka. Kanyiza ni mwana. Yizane kabisa. Teke amamini nwa yacu. Yani mbabura tiyicumbire karaka wonga nabone. Bazo ni kimwe. Amakara yaradushiranye. Makara yarashize. Nimba na makara yarashize se ubwo nakuntu twacanishaho n'inkwi. Reka ntuje gutasha wana. Ah, ndende duteka ko kawunga. Game over. Uzi? Amakara nyakwe mu mwenye arubamba kabisa. Uzi mwenye arubamba nyi. Nago hazi uzi haha handi ku gasante. Cyagi kanyo gikunda kuzana amakara. Mbonye bari gupakurura kubera ko saruzi ko nagiye kuzana inkwi. Cyagi kanyo cyacya mu kigase. Cyagi kanyo cyacya mu kiga. Abate mu kiga nubwo ari umuntu umubere ko reka nurire. Nyamanure ho nza duca. Ubwo suga amakara avuye kwa mu kigo turabirya ko. Ambwaho. Kandi mbawe safurade cyane wowe ibyo twariye nze. Niyo gahunda yo kuri kubyo twariye. Najyanye toki twarakiriye cyamukiga zane safura. Ayibaze tugize nyiri byondo tukagira na mukigaze guturutse ibyo twariye ngo hejuru ya makara ya. Kwa mukira kana bazi duca duteka ko kawunga. Oh bura uri mu mandazi ngo mukigaze watwica zatugira iki? Amazi yanabuze mwana. Amazi yabuze. Ducanye babura n'amazi. Ariko cyekana tujye kwiba mwe kwa mukiga mwana mwe yashize muri buri bya iboro yibakisha. Nakica umutindirega mani je. Genda uzane bango ka wowe zana bireka. Shitwan. Katerin. Zara mazu tereko shado rimbabura yatse ngiye byanye mba ntabiso. Namazi zana mazu tereko dore rimbabura yatse. Kwirire dore no. Inzirega tigizi yacu. Nabundi se karaka nusuko bugari ko kare butuha. Banga bobo. Mama we, kinzara ingwaga sinoneho. Ninzara muri iminsi iri hano muri urugo. Ugira ngo ino simwe ahubwo sereka ahubwo. Icyaka cy'esosha. Eh? Icyaka cyo kutakivuga. Ariko. Ye cyamba. Bana ahubwo sikara kanu subura karadu. Oh no. No, ko nyine tugomba kukarya uko kare. Umari. Ngo harire. Ariko gera rakana. Wose wa mari. Suzi ko tujye tubetinga semana umuntu agahira indi mari. Ako wagiye ko imikino nk'iyo ngiyo. Uzigemera ukira kurya ni mugoroba. None ngo ngiye nguharira. Ahubwo genda sibyo ukazane tugasonge nitumara kugasonga tujye gutekera imitwa abandi. Undi urabona ko uguzaza uhora urya ubugari bwa buri munsi ere ku cyumweru urya ubugari ukwezi kurashize
nk'ikindi urya ubugari bubi gitaminsi ubugari bwa gitaminsi ugira ngo nzarya igikanda ari byo byabonetse uzahinduka umukara tsiritsiri use nka kuriya mu kigasa aha urabeshya aho uri kumbeshya njye numva bavuga ngo ni ibishyimbo bihindura abantu ubugari bwo ngomba kuburya nkabwihanangiriza ahubwo nkabumara mu gihugu genda nyine ukaza ni mu gihe njye ugiye gusonga buriya bugari ndakumba isafuriya n'ubuso bwose umwuko ni uwanjye mbona bi kuwa kabiri wakombye isafuriya ndakwihorera kuwa gatatu urayikomba ndakwihorera urabyumva ya safuriya y'igikoma se ni nde wayikomba igikoma warayikombye uranayoza uyu mbaraga ufite zo kurwana koko urashaka no kurya mu gihe ngiye numva n'imbaraga zanashize koko ngomba kurya nyine nkongera imbaraga wowe ugenda uzane dusonga ubugari maze urakomba isafuriya ngiye nkomba umwuka ibyo se wabikuye he siko bya bitonore byeze wane kamamagara umugore mamagara umugore ndebe ukuntu Umva reka ngo uyihorere sha reka byizane n'umuntu we nabonye n'umudashuye nk'uko biri ni nyama shiri ubona ngiye guhamagara madame akaza akagira utudushyimbo ariko reka banze nishuze ndaza kumuhamagara n'ubundi ni ibyacu biri hafi banze nishuze ndebe ko ehe none ndabona abana hari kabisa ndabona batetse nizere ko uyu munsi rwose nyajyana mamagare madamu umubwire uti rero shyiraho amazi y'ubugari kabisa byaciyemo sheri bite ugize ngo yewe bya bintu birakazi uzi ko nari nzi ko ari imikino ubibonye ute sheri rwose terekaho amazi nari ngeze hafi kwitonga iwanjye aha turashize noneho oya pe ntabwo nakubeshya manoga burahamu n'umwana w'abizero vaje ntabwo nakubeshya shyiraho bwa bugari kabisa kandi ushyireho ibiro bitatu ndaza nyazanye kabisa oya rwose barahari baranatetse baratetse ahubwo warike bukeya ngiye n'ubundi ntibuve hano maze kurya batetse isafuriya nini wagira ngo niyo kwa mukino aha turashize noneho sawa gira vuba rero gira vuba ndaje twaburaye kesha ariko uyu munsi noneho banza tujye sawa reka ndebe ibi biryo hase ko mbona nta n'ibirimo batetse amazi ahubwo wasanga bari hafi gushyiraho ubugarida ndaje noneho ndahabasanze ubu yuko ageze ku muryango birumvika gahunda ni yahindura ni uguca mu idirishya amande tugacika mwana tugacika ishi simbuka hase ko mudasohoka mwajye usuzi ko nakomanga ahantu hafunze wane mpambwa ushobora kuba ba se ko mbona bari gutindara koko mana amasaha abiri koko ariko iby'imana birya barambirije abarambiwe bagiye reka ntegereze andi masaha abiri cyangwa isaha imwe koko mana saa ngahe saa saba zirageze nyiri aha ngaha koko si ubwo koko baraza cyangwa batinze ariko reka nkomeze ntegereze nde aya reka ngende kanyenda nirukanga kabisa vuba ndasanga umugore yancuze dore n'ubundi byo niringiye nabihari ntako rero buriya nubwo twasize uriya mukobwa hariya mu nzu yacu ntabwo azi amayeri yacu urabyumva neza ntabwo azi amayeri dukoresha nyine ariko nyine buriya reka nkwereke se ufite telefoni muhamagare noneho kubera ko avuye mu cyaro vuba sibyo umubwire ko buriya nyiri ibyondo ntabwo ajya asiba kuza
kutureba umubwiye ati nyiribyondo naza sibyo areba ukuntu amucabiranye ugize ngo namara kumucabiranye kwebwa basi duhite tuhagira bombo kla njunzi hando hando oui eh urabyurimeje nubwo asigaye aho nyiribyondo nako njya siba ubwo Wowe tuza ndamwereka itako mwereka ibuno mwereka ahantu hose aragenda aragenda sheke y'inzu mana no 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 ujarenda kagosi sho yaha turashize none Reka ndi nyiribyondo hano. Ese nyiribyondo genda yina makuru. Reka reka manaje nabi. Bitewe n'imisozi mba namanutse. Ariko narebe. Ese nyiribyondo. Ya burya amazu na yanje da. Ninjye nyiribyondo. Ninjye nyiribyondo kabisa. Ambwa hase. Ese burya uri nyiribyondo. Ee. Kamana. Yaha, turashize none. Sarimi nyina tukije. Twicare kabisa mumeze mutese tumeze neza naho ubundi ninjye nyiribyondo unarinje kureba abavandimwe ariko ndabona nta kibazo kabisa barahari umugabo ashobora kuba asamba eh araho bagiye gatoya yego mwese bakwita nde eh nitwa Karemera burya mvuka ruguru yo kwa bamukiga naho ubundi se imisozi rwose mba nirukansa bari myinshi Mwari mumeze neza ariko. Turashimana. Na ubundi kabisa shanabonye uri umwana mwiza. Umugabo asha kuba asamba. Nakumbiye ko ninjye nakubonera umwana. Yaha, turashize none. Ati. Aha. Nukuri rwose nanjye numvaga mbese. Nabonye mbese uri umwana mwiza cyane. Yes we. Slip it. Slip it. Slip it. No, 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 no. Guma gutyo, guma gutyo. Wa mugiga. Lekera aho ngaho. Wese wa undi nyirinzo wari wari dutesheje umutwe. Ndakwishye rero n'ibirangiye. Guma gutyo, mushiki wanje, n'unagiye. Mushiki wanje reka nkubwize ukuri. Ibyo nabibona sha. Ndabibona. Kibuno na amafaranga. Ukaboko ahana ko kaboko kako cyo nyine ku kibuno uri mushiki wacu n'ibihumbi ijana sha weho weho akaboko turakwisha n'ibihumbi 300 barahose ibi ngibi ibi bintu wowe wakoze inzye ihwanye n'ibihumbi 200 se byo nyine se nyine zara gaciro ubona ko ibi byo bihumbi 200 byo natumye nabikindi ibintu ni bibiri uremera kwishyura cyangwa kimwe duhamagara ribi kujyana na bombo kla byo n'ukuri mudamba bibone yani none se ibi ngibi wakoze urabona byembe Durocheri mo uriyongeza kandi urocheri mo uriyongeza urakora amafuzi gira vuba icura hano umubariye neza cyane haravuba wihuta tawagitsenze icya mbere cyo kumukora ku rutugu ni 200 kumukora ku kimuno ni 200 noneho kuri abari muri iyongeza
nibumbi ijana yaha turashize none wa rugende cyatugamagara ugase nyine voga voga aba cyango nge kwetwose mu nyenye nari ndayi muretwa vuba wa mukinga we gira vuba se nyine muyitware rwose umva se iki se iki mutware inzu rwose mundeke nge ariko nawe muramumva mutware rwose iki muramumva mutware ngani mbari ushaka ariko tumugwe yose ariko ubwo ni libura bujyanye iki gufunga mu kinga rwose mu bitware none byose mu bijyane nukuri byose mu bijyane kirasiye sha sinya sinya ubwo urabiduhaye Oui, il y a